yasashimwe cyane yasashimwe cyane ndababona mwahageze Imana ibahe umugisha Etienne d'amour Antoinette Elise Fan Rukundo Emmanuel Martin Kanyemera Astarike n'abandi mwese Clementine Chantal Mbahayikaze Imana ibahe umugisha kuba mwazindutse n'abandi mwese navuze amazina ariko muhari kuko ndi kubona imibare ari myinshi cyane par rapport y'abari kwandika muri chat mwese mbahaye ikaze kandi Imana ibahe umugisha izina ry'Imana rw'icyubahiro Imana ishimwe iduhaye amahirwe yo kugira ngo tuganire ijambo ryayo ntabwo byadukundiye mercredi ishize na dimanche ejobundi ntabwo byadukundiye ndabiseguraho nagize impamvu zangoye zatumye tutabasha kwiga narabyifuzaga icyo gihe cyari kinateguye nk'uko na narabibagusezeranyije icyo tugiye kwiga cy'isabukuru y'imyaka 2700 y'icyumweru ariko ntabwo byankundiye hagati aho murabona ko n'amashusho atameze neza ntabwo hari ukuntu yijimye kamera twakoreshaga yarapfuye donc nabyo murabyihanganira uyu munsi ni ukubihanganisha ibintu byinshi ariko nta kibazo n'ubundi birivuga yuko abantu Imana bagomba kwihanganirana mu minsi ya vuba nikunda tuzongera izanakunda deja tuzongera tuyikoreshe ku buryo amashusho azongera kuba ameza nka mbere ariko amajwi arabagiraho ndi kubibona Imana iberwe icyubahiro ndumva mbere yuko dutangira icyiciro cyacu twaha Imana icyubahiro tugaca bugufi maze twese tugasenga asigaye tukabona kwinjira mu cyiciro cyacu cy'uyu mugoroba reka dusenge Imana Imana yacu turagushimiye cyane izina ryawe ryiza izina ryo cyangwa ugahabwa icyubahiro tugushimiye yuko ubanye natwe tugushimiye yuko waturinze tugushimiye yuko uduha amahirwe satani yari yatunyaze akazana impamvu zituma tutiga ariko ukaba uducira inzira tukaba tubonye umwanya n'uburyo bwo kugira ngo tuganire ijambo ryawe izina ryawe rihabwe icyubahiro turakwinze kugira ngo uze utwigishe kanyuma yo kutwigisha unadushyire imbaraga kugira ngo tujye kwigisha n'abandi uturinde kuba nk'uko twabibonye ikidusaba uturinde kuba abagaragu babi abategereje Yesu mu buryo budafite icyo mariya abandi ahubwo dukugutegeza nk'abanyabwenge ko twabonye ko abanyabwenge bazi kugirira abandi igerero ry'igihe cyabo natwe dufashe kugira ngo ibyo tumenye tujye tubisangiza abandi tujye tubabwira kugira ngo tugukirize imitima myinshi tugushimiye ko wamuse gusenga kwacu tugushimiye yuko uri butuyobore tusabye Imana Data mu izina rya Yesu amen amen ya ndabona muhari tugiye gutangirira icyigisho cyacu ku isomo ryiza ku isomo riboneka ariko mbere y'uko mbabwira iryo somo ndongera no gushima ndabashimira kuko hari abantu babonye tumaze icyumweru tutiga barahangayika rwose barampamagara abafite nimero yanjye baranyandikiye abandi kuri social media zanjye zitandukanye hari bari bazi ngo ndarwaye mbese mbona yuko rwose bahangayitse ni ukuri mwese aho muri ku isi hose mwumve neza yuko mbashimira byanyeretse yuko kuko abantu b'Imana bariho kandi byanyeretse yuko icyo Yesu yavuze ari cyo kuri yavuze ko data na mama nabumva ijambo ry'Imana bakarikurikiza abantu bumva ijambo ry'Imana abantu basangira abantu ijambo ry'Imana nabonye yuko bafite urukundo rukomeye kandi nekeza ko atari kuri njye gusa no ku bandi babwiriza ndabizi neza yuko yunganira nabo numva yuko nabo uko bingendekera ariko no ku bandi bagendekera mwese Imana ibahere umugisha ntabwo nari gutangira nk'abashima icyo kintu byanyeretse neza yuko rwose muri abantu b'Imana reka rero twinjire mu cyiciro cyacu dusome isomo riboneka muri Yesaya ubutumwa bwiza buriboneka muri Yesaya igice cya 85 tugeza ku 22 ahasigaye iri somo niryo tugiye gufunguriraho icyiciro cyacu kitubwira isabukuru y'icyumweru Yesaya igice turasoma igice cya 8
muranyihanganira isomo ntabwo naryanditse ntabwo naritayipinze ariko andi yose aranditse Yesaya igice cya munani mwafata muri Bibiliya mugasoma Yesaya igice cya munani turasoma umurongo wa cumi na gatanu tumanuke tugeze ku murongo wa makumyabiri handitse ngo Yesaya igice cya munani mirongo cumi na gatanu kugeza ku murongo wa makumyabiri nababwiye ni mwihangane isomo ntabwo naryanditse muri PowerPoint muri presentation ariko andaranditse niba ntacyo batwe mufata Bibiliya tukajyana haranditse ngo benshi bazamusitaraho bagwe bavunike bazategwa bafatwe benshi bazamusitaraho bagwe bavunike bazategwa bafatwe cumi na gatandatu bumba ibihamya amategeko uyafatanisha ikimenyetso mu bigishwa banjye urabyumva bumba ibihamya amategeko uyafatanyishe amategeko yafatanyishe ikimenyetso mu bigishwa banjye ni ukuvuga ngo mu mategeko y'imana harimo ikimenyetso harimo ikimenyetso kigomba gutuma amategeko yose abafashwe kabiri cumi na karindwi ni uko uwiteka wimaga amaso ab'inzu ya yakobo nzamutegereza murindire cumi n'umunani dore njyewe n'abana uwiteka yampaye turabo kubera abisirayeli ibimenyetso n'ibitangaza bituruka ku Uwiteka nyiringabo utuye ku musozi wa Siyoni cumi n'icyenda kandi ni bababwira ngo nimushake abashitsi mubashikishe mushake n'abapfumu banwigira bakongorera mbese abantu ntibari bakwiriye gushaka imana yabo bakaba ariyo babaza mbese iby'abazima byabazwa abapfuye umurongo wa makumyabiri ari wo murongo abantu benshi bakunda gusoma cyangwa tugiye dukunda kwifashisha cyane handitse ngo ku bw'ibyo rero nimusange amategeko y'imana n'ibiyahamya nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzagenza gute nta museke uzabatambikira aya magambo niyo tugiye kuganiraho gatoya asigaye twinjire mu cyigisho cyacu cy'uyu mugoroba murabona yuko iri somo ririmo riratwereka ibintu navuga bitatu icya mbere bari kutubwira ko mu mategeko y'imana harimo ikimenyetso bumva ibihamya amategeko uyafatanyije ikimenyetso donc ibihamya niyo mategeko isomye mu gitabo cyo mu kuva barabitubwira neza kandi muri ibyo bihamya cyangwa se muri ayo mategeko harimo ikimenyetso cy'imana iyo usomye mu kuva mirongo itatu na rimwe cumi na gatanu kugeza ku mirongo cumi na karindwi batubwiye ko isabato ari ikimenyetso cy'imana donc ni ukuvuga yuko mu mategeko y'imana harimo isabato nibwo aba ari amategeko afatanyishijwe iki ikimenyetso ntabwo rero abantu bagomba kugira amategeko adafatanyishijwe ikimenyetso hari abantu bashobora kugira amategeko ariko amategeko yabo akaba adafatanyishijwe ikimenyetso kubera iki kubera ko ntukageze imana amaso yanjye ni itegeko bemera ntugashimye mugenzi wawe itegeko bemera ntukibe bararyemera ntugasambare ntukibe ntukifuze bararyemera ntuka vuga izina ry'Uwiteka Imana musa cyangwa ibinyoma bararyemera andi mategeko yose yakombinye nta kibazo yafiteho ariko kuki amategeko yabo badashaka kuyafatanyisha ikimenyetso kubera icyo bageze ku isabato ari ikimenyetso cy'imana barivanaho kandi bibiri tubwiye ngo ibihamya bigomba kubumbwa amategeko agafatanyishwa iki ikimenyetso mu bigishwa b'Uwiteka noneho hasi batubwiye yuko hari abantu bazaza barimo barakora ibimeze nk'ibitangaza cyangwa se abantu baza bafite ibintu bimeze nk'igukoreshwa n'imyuka idaturutse ku Uwiteka harimo abanwigira harimo abashyitsi baza babwira abantu bati nimushake imana ariko bakabereka gushaka imana binyuze mu nzira idakwiriye imana iravuze ngo rero uwo ni umugabane wa kabiri imana iravuze ngo abo bantu tugomba kubatera umugongo ahubwo tukajya gushaka imana tukayishakira hehe tukayishakira mu bavuga ibihwanye donc aribo mirongo makumyabiri bavuga ngo tugomba kubashakira ku bantu imana ibizatambikira umuseke wabo abo imana izatambikisha umuseke wabo ni bande ijambo ry'imana rivuze neza muri Yesaya munani makumyabiri ngo nimusange amategeko y'imana n'ibiyahamya abatazavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira mu yandi magambo nubwo baba bashitsi nubwo baba banwigira nubwo baba bapfumu nubwo abandi bagaragaza ko bafite imbaraga zikomeye ariko bakaba abo bantu batavuga ibihwanye n'ibyo amategeko y'Imana avuga abo bantu ntabwo umuseke uzagenza gute abantu ntabwo umuseke uzabatambikira ni ijambo ry'Imana ribivuze ntabwo ari njyewe ubaciriyeho iteka
nkuko umutwe cy'igisho ubivuga tugiye kureba ibintu bitangaje nkuko umutwe cy'igisho ubivuga ikanze sharing screen ku itariki ya karindwi turaza no kubisoma ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka wa 321 nyuma y'uko Kristo avukiye mu isi yaranasubiye mu ijuru hari igikorwa cyabaye icyo gikorwa cy'ikinyamakuru cyitwa Deutsche Welle murakibona ni ikinyamakuru mpuzamahanga hari umuntu mwambwiye ngo sinzajya mvuga ngo ni ikinyamakuru ngo ni ibinyamakuru byizewe kuko ni umuntu wize communication arambwiye ati ibintu twebwe twize n'izi itangazamakuru ati ibintu twebwe twize ntacyo kwizerwa kirimo dukoresha ibinyamakuru muri propagande zacu arambwira ati ntuzongere kuvuga ngo ni byizewe ujye uvuga ngo ni mpuzamahanga gusa n'ibyo kwizera you never know. Okay, umuntu ndamushimiye ndabizwe ajya kurya n'ibyigisho. Bref, reka dusome ibi bintu byo mu kinyamakuru mpuzamahanga. Mpuzamahanga kizwi. Hano ni Deutsche Welle, murabibona. Ni ikinyamakuru ntekereza yuko abantu benshi tuzi, yaba ari abo mu Rwanda no mu Burundi ndetse n'abakoresha ikinyarwanda n'ikirundi, aho bari hose ku isi haranditse ngo. Igitekerezo. Baravuga ngo abayahudi babaye mu Budage kuva na mbere. Donc ntabwo nshaka kujya mu bya politike byabo reka twisomere iyi paragraphe baravuze ngo muri 2021 Abadage barizihiza imyaka 1700 y'Abayahudi bamaze hano mu misozi yo muri Alpes bref reka njye kuri ino ntuza kuri iyi paragraphe niyo nshaka cyane iyi paragraphe ndabona nizeye ko muri murayibona haranditse ngo another important European anniversary from 321 indi sabukuru yingenzi cyane mu Burayi yabaye mu mwaka wa 2021 ni yingi yo mu kwezi kwa gatatu yerekana iki uburyo iki donc rimwe na rimwe gusemura birago illustrates just how much Constantine's era still shapes our world. Ni ukuvuga ngo ibyakorwaga mu gihe cya Constantine mu mwaka wa 321 Deutsche Welle baratubwiye ngo ibyo bintu nibyo bintu isi yacu birimo birashepinga isi yacu uyu munsi kuyishepinga ni ukuvuga ngo nibyo birimo isi yacu iragenderaho isi yacu iteguwe kugira ngo igendere kuri gahunda Constantine yashinze mu mwaka wa 321 kandi ibyo babyanditse bari kuvuga n'ubundi ku isabukuru y'icyabaye mu mwaka wa 321 icyo cyabaye ni iki reka tugisome haranditse ngo it was then that the emperor established Dies Solis, the day of the sun, which eventually became Sunday. Baravuze ngo icyo gikorwa isi yacu irimo iragenderaho kuko bari kuvuga our world isi yacu muri kino gihe iri kugendera mu cya Constantine kandi icyo gikorwa Constantine yakoze icyo gihe uyu munsi isi yacu iri kugenderaho ni iki ni uko uyu mwami w'abami yashyizeho umunsi wo gusenga izuba the day of the sun umunsi wo gusenga izuba ariyo waje guhinduka kitwa sun day cyangwa se umunsi w'izuba as the weekly Roman day of rest uwo munsi wemezwa nk'umunsi wo kuruhuka kw'abaromani a day after the Jewish Shabbat umunsi ukurikira isabato y'abayahudi mukurikire neza hano ntabwo nemeranya nabo kuko isabato ntabwo ari abayahudi nk'uko tubize kubibona mwabibonye kuri afishe Isabato imaze imyaka 1600. Icyumweru batubwiye ko hano kimaze imyaka 1700. Murabona ko niba cyaratangiye muri 1921 gusenga ku munsi w'icyumweru abantu bakaruhuka. Murabona yuko ni imyaka 1700 ugiranyije n'imyaka 1600 isabato imaze. None nkuko twari twabibonye yuko turi buze kureba kuri ino sabukuru cyangwa se kuri imyaka 1700. Ni ukuvuga ngo iki ubwacyo ni igihamya cya mbere cyerekana neza yuko abantu basenga ku munsi w'icyumweru bashaka ahani mu mateka bashaka bamenya bati dusenga ibintu byashyizweho na Constantine ntabwo dusenga cyangwa ntabwo twiziza cyangwa ntabwo twubaha ibintu byashyizweho n'Imana si bibiri yasabye abantu ngo basenge ku munsi w'icyumweru ni Constantine wabishyizeho ko Deutsche Welle ntabwo irebera
ntabwo irebera inyungu z'abadivantiste nekeza ko atari n'iy'abadivantiste nako ndabihamya noneho aho ngaho ni mu rwego rw'amateka turazagaruka mu mateka cyane batubwiye yuko iyi si yacu uyu munsi irimo iragendera cyangwa se yabaye shaped cyangwa se irimo iragendera kuri gahunda Constantine yashyizeho niko batubwiye hano mu kinyamakuru cyandikiwe muri Canada mu cya 1923 baravuze ngo Sunday cyangwa se umunsi w'izuba uriya tubonye Constantine yashyizeho baravuze ngo the mark of the purposes authority ni ikimenyetso cy'ubutware bw'ubupapa nkabonye kuri ya foto twagerageje gukora yuko Constantine yicaye hejuru ya Bibiliya yarerekana yuko ari hejuru ya Bibiliya icyo gikorwa yakoze batubwiye ko isi yose nicyo irimo irakurikiza tugiye kubibona nk'ikimenyetso cy'uko barejeje ya Bibiliya reka dusome ukuntu muri icyo cyama kwitwa Catholic Record cyo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda cya 1923 muri Ontario ukuntu baranditse ngo Sunday is our mark of authority icyumweru ni ikimenyetso ni ubupapa bumwe burabivuga icyumweru ni ikimenyetso cy'ubutware bwacu the Roman Church is above the Bible bibi kiriziya gatolika y'i Roma iri hejuru ya Bibiliya and this transference of Sabbath observance is the proof of that fact kandi icyo gikorwa cyo kwimura isabato tukayivana samedi tukayishyira dimanche icyo gikorwa cyo kwimura ukwera ku isabato ni igihamya cyerekana yuko kiriziya gatolika iri hejuru ya Bibiliya aho ngaho turebye mu kinyamakuru cyabo twabije no mu kinyamakuru kitabogamiye ku idini kitwa Dotver batubwiye yuko Constantine igikorwa yakoze mu 1921 donc tariki zirindwi hariho z'imyaka 1770 ari igikorwa isi yose irimo iragenderaho ni nkaho mu yandi magambo tukavuga ngo isi iri gusubira uko Constantine abyifuje mu tariki zirindwi z'ukwezi kwa gatatu muri 1921 kiziya gatulika rero niyo iri kubyungukiramo hano reka twumve icyo intambara ikomeye noneho bavuze ubwo twari turebye mu kinyamakuru cy'abagatulika turebye mu kinyamakuru kidashingiye ku idini cya Dotver reka turebe no mu gitabo cy'umuka w'ubuhanuzi kubera ko rimwe na rimwe abantu barabyanga bavuga bati wabisomye mu gitabo cya Ellen White wabisomye mu gitabo gishingiye ku idini ryanyu ariko Dotver ntabwo ari ikinyamakuru cy'idini ndetse na Catholic Record ntabwo ari ikinyamakuru cy'idini ry'abadivantisti ni ba nyiri ubwite babyivugira reka tuzemo intambara ikomeye twumve niba bari buhuze mu ntangiriro y'ikinyejana cya kane umwami w'abami Constantine yashyizeho itegeko rivuga ko umunsi wo ku cyumweru ubaye umunsi mukuru ku bantu bose batuyeho ingoma y'abaroma yategekaga iryo tegeko riri mu mugereka mu gitabo cy'intambara ikomeye uwo munsi w'izuba wubahirizwaga n'abayoboke b'abapagani kandi ukanubahwa n'abakristo bityo rero uwo mwami w'abami yari afite ingamba zo guhuriza hamwe izo mpande zari zihabanye n'ubupagani z'ubupagani n'ubukristo murumva yuko icyumweru ni igikorwa cyo guhuriza hamwe ubupagani n'iki n'ubukristo kandi ubupagani n'ubukristo bihuye ntabwo biba ubukristo ahubwo bikomeza kuba iki bikomeza kuba ubupagani nyamara nubwo abakristo benshi bubahaga imana bagendaga buhoro buhoro bafataga umunsi wo ku cyumweru nk'ufite urugero runaka rw'ubuziranenge bari bacyubahiriza isabato nyakuri bayifata nk'umunsi wa nyagasani kandi bakawizihiza bumvira itegeko rya kane ubwo hari imigabane ingahe ibiri hari umugabane w'abantu bemeye uko kwihuza kw'itoro na leta maze bakemera ubwo bupagani bwihuje n'ubukristo n'ubundi bukomeza kuba ubupagani ariko hasigaye n'undi rindi tsinda rito cyane ry'abantu bakomeje kubahiriza isabato kuva n'ubundi icyo kinyejana cya kangahe cya kane bakomeza kweza no kubahiriza umunsi w'isabato nk'uko imana yawugennye mu itangiriro ndetse no mu kuva mu mategeko icumi y'imana ugakomeza n'ahandi iki ni ikintu gikomeye cyane mu rugendo rwa gikristo ni ikintu gikomeye cyane none se byatangiye bite gusenga ku munsi w'icyumweru gusenga ku cyumweru byatangiye ni igikorwa cyatangiye kera cyane mu bupagani ni igikorwa cyatangiranye na batamuzi ni igikorwa cyatangiye ku bantu bakomoka kuri Kayini niko amateka atubwira tuzi neza ko igitabo cya Yobu cyanditswe na Mose nicyo gitabo cya mbere ubundi gikuru muri Bibiliya igitabo cya Yobu reka twumve Yobu yandika cyangwa se Mose yandika ibyo mu gihe cyo kwa Yobu kuko Yobu yabayeho mu bantu ba mbere yabayeho kera reka twumve ukuntu byagenze haranditse muri Yobu 33:26 niba naritegereje izuba igihe riva cyangwa ukwezi kugenda kurabagirana
nk'abiramya bavuze nk'abiramya ni ukuvuga ngo ukwezi n'izuba none kababaze munsubize mu gihe cya Yobu abantu barebaga izuba bakariramya ndifuza kureba muri komantari abansubize mu gihe cya Yobu byashoboka ko dushingiye kuri nosoma icyo ritubwira aba hari abantu barebaga izuba bamara kurireba bakariramya yego cyane rwose mu gihe cya Yobu abantu barebaga izuba bakariramya mu gihe cya Yobu gusenga izuba byari biriho mu gihe cya Yobu abantu basengaga izuba abantu basengaga ukwezi abantu basengaga astronomie ubundi ikomoka mu pagani Ezekiyeli igice cya 8:16 ntabwo byatangiriye mu gihe cya Yobu gusa ngo birangire aho byakomeje mu binyejana byinshi no mu gihe Imana yashyiragaho ubwoko bwayo nk'abisirayeli nk'itorero ryayo bakomeje kurwanya Imana no kuyanga kugeza ubwo nabo bageze igihe batangira kuzajya basenga izuba Ezekiyeli 8:16 nuko arangirana angiza mu rugo rw'imbere rw'inzu y'Uwiteka maze ndebye mbona ku irembo ry'urusengero rw'Uwiteka hagati y'umuryango n'igicaniro abantu bagera nko kuri 25 bateye imigongo ku rusengero rw'Uwiteka bareba irasirazuba kandi basengaga izuba berekeye aho rirasira mu gihe cya Ezekiyeli abantu basengaga izuba cyane rwose mu gihe cya Ezekiyeli abantu aho basengaga izuba donc kuva mu gihe cya Nimurudi ugakomeza ukazamuka no mu gihe cya Ezekiyeli abantu bagiye bakomeza gusenga izuba nubwo ubwoko bw'Imana bwari buriho nubwo Imana ifite ishyanga yatoranyije ariko tujura no gukomeza gusenga izuba maga hari ari imigabane ibiri hari imigabane y'abantu banze gusenga izuba ariko n'umugabane w'abantu banze Imana bahitamo gusenga iki gusenga izuba ibi byabaye mbere cyane mbere ko Constantine we icyo yaje gukora niki nuko amplifya cyane ukuza gusubiza aho upagani ariko no agashaka kubwambika ishusho y'ubukristo tujye kubisoma amateka uko byagenze Constantine byaje kugenda gute reka tujye mu mateka turebe byaje kugenda gute kugira ngo tumenye twebwe uyu munsi aho tugeze byaje kugenda gute kugira ngo Constantine kiriho gusenga izuba gusenga izuba nubwo byitiriwe Constantine tubonye byatangiye mbere cyane yuko Constantine abaho kuko Yobu yabayeho mbere ya Constantine Ezekiyeli yabayeho mbere ya Constantine Constantine icyo yaje gukora ni ugusubizaho upagani bwahozeho ariko akabuzana mu ishusho ya Gikristo okay kubona hano article ziriwe ngufi sinzi niba gutya muri bashe kubisoma biri mu cyongereza hari abantu byambwiye kuki utwigisha imisha mu cyongereza no kugira ngo rwemwe mwimerere wabyo hatazagira abantu bavuga bati no ibi ntago tubyemeye kuki bisemuye dukere mwimerere wabyo ni byiza yuko ibintu biguma mwimerere wabyo muzajya mubyihanganira batazi icyongereza tugerageza kubishyira mu kinyarwanda gatoya hano baratubwira amateka iyi ni dictionnaire ni Wikipedia dictionnaire kuri internet bajye kutubwira amateka isabato byaje guhinduka gute kuki byahindutse gutyo reka dusome ntacyo bitwaye ni byiza gusoma ni dictionnaire inkoranyamagambo baranditse the Hebrew Shabbat isabato y'abaheburayo uretse ko ku musozi w'icyigisho nubwo isabato bakomeje kwitira abaheburayo turaza gusanga ariko atari iy'abaheburayo isabato ni abantu bose bahitamo inzira y'imana bashaka kuyoboka imana kuva kuri Adam turaza kubibona kuzageza ku muntu uzavuka nyuma isabato ni y'abantu bose abantu b'imana isabato y'abaheburayo ubu turi gusoma gusa isabato y'umunsi wa karindwi w'icyumweru the seventh day of the week is often spoken of loosely as Saturday ivugwa n'abantu batagifite imbaraga nkaho ari Saturday okay but in the Hebrew calendar a day begin at sunset and not at midnight baravuga ati ntago ari samedi gusa nk'umunsi wa samedi ari byo banditse hano ahubwo baravuga bati kuri kalendari y'abaheburayo isabato itangira
Vendredi, izuba rirenze, donc calendrier abaheburayo yerekana ko mustangira nimugoroba izuba rirenze nk'aya masaha ukageza undi munsi izuba rirenze nibwo umunsi wawuzuye ntabwo umunsi utangira saa sita z'ijoro ibi ni Wikipedia irimo irabyandika a day begin at sunset and not at midnight. Reka dukomeze. The Shabbat, therefore, coincide with that in now commonly identified as Friday sunset to Saturday night. Murabona isabato kubwibyo itangirana na vendredi. Friday izuba ritangiye ikarangirana na samedi nimugoroba. Murumva wenda kambibwiye n'abatwantiste ko hari benshi kwa nyuma bakomeza bakikorera activite zabo. Isabato Wikipedia igiye kubitwicisha nubwo bibiri bivuga neza mu gitabo cy'Abalewi. Isabato itangira vendredi nimugoroba izuba ritangiye igasuza samedi nimugoroba izuba rirenze. When the three stars are visible in the night sky, izuba rirenze inyenyeri zitangiye kugaragara. Similarly, ari nako bimeze, the Hebrew first day of the week, Sunday, umunsi wa mbere w'icyumweru ariwo Sunday, bavuze yuko ari the first day of the week. Icyumweru ntabwo ari umunsi wa karindwi, ni umunsi wa mbere w'icyumweru. Extends from sunset, which in common parlance ari Saturday evening, ni ukuvuga ngo icyumweru gitangirana na samedi nimugoroba, to sunset, kuzageza dimashe nimugoroba. Donc samedi nimugoroba izuba rirenze nibwo icyumweru kiba gitangiye kigasoza n'ubundi nimugoroba dimashe, which is on what is generally called Sunday evening, nibwo icyumweru kirangira. The Sabbath continued to be observed. Isabato yakomeje kubahirizwa ku munsi wa karindwi mu itorero rya mbere, in the early church. Itorero rya mbere rivuga mu itorero ry'intumwa. Hasi baraza kwikontereduza, baraza kwinyurana, baraza kwi babyita gute kwinyuranya. Baraza kuvuga ibitandukanye n'ibyo bavuze mbere, kubera ko hano bagaragaje ko isabato yizizwa ku munsi wa karindwi mu itorero rya mbere. Ariko hasi baraza kuvuga yuko abigishwa basengaga ku cyumweru n'iki wiki atari, kandi ntabwo ari byo, kubera ko hano baragaragaza neza ukuri. To this day, kuri uyu munsi w'isabato, the liturgical day continue to be observed in line with the Hebrew reckoning in church calendar in Eastern Orthodox. Ibi ni amateka bari kugaragaza uburyo isabato yizizwaga. Bref, ibi ntabwo ushaka kujya kubisomaho byinshi cyane. Reka tujye hano baratangiye gukontreduiza. Reka tujye kuri okay, reka tubisome nabyo. Early Christianity, ubukristu bwo mu kinyejana cya mbere. Abakristu b'Abayahudi bakomeje kwizihiza isabato, ariko bakongera bagahura no ku munsi wa mbere w'icyumweru. No, isabato irangiye, murumva isabato yarangiraga nimugoroba, ni ukuvuga ngo icyumweru cyabaga gitangiye on Saturday evening. Murabyumva yuko nibwo isabato yabaga itangiye, ibwo icyumweru cyabaga gitangiye isabato irangiye. Murabyibuka ari kuvuga mu gihe cya Utuko, ubwo yagwaga batanga n'isomo, barangije bavuga yuko yasengaga, basengaga bashatse kubibuza bavuga bati basengaga ku isabato bagasenga no ku cyumweru, ariko sibyo, ahubwo nuko ijambo ry'Imana ryabaga ryaba ryoheye. Namwe murabizi yagiye tuganira mukambwira muti oya, nushaka ukomeze, ushaka ukomeze, kandi nabye muri gahunda yanjye navuze ngo icyiciro ntigomba kurenza isaha, ariko hari igihe mumbwira muti komeze, ndabibona muri komantere, hari igihe mujya mumbwira muti komeza komeza komeza, turashaka bamwe muri mwebwe, of course na gari bantu bose. Bref, nabo ntabwo byari itegeko, ntabwo basengaga ku munsi wa mbere w'icyumweru, ahubwo nuko abantu byari byabaryoheye. Noneho Pawulo yakomeje kubigisha, barangije nimugoroba bari gusenga, nibwo utuka yanditse akagwa. Bref, reka dukomeze twige amateka. It was Emperor Constantine who decreed that Christians should no longer keep Sabbath and keep only Sunday. Ni umwami w'abami Constantine washyizeho itegeko, waciye iteka ko abakristu batagomba kongera kuzaterana ku munsi w'isabato. Haruguru batubwiye isabato iyo ari yo ni samedi, itangira vendredi nimugoroba ikarangira samedi nimugoroba, ahubwo ngo bajye basenga gusa ku munsi w'icyumweru, the later part of the first day of the week.
tukira yifuza kureba muri commentaire gato tukira gusenga ku cyumweru ubwo byashyizweho na ikibazo cya safari zike turaza kugisubiza turi gusoza nta gisabato ari y'abadvantiste kuko bari kwitira abayahudi kandi cyo nange nabwiye ko ntakemeranya nibyo ndi gusoma kuko isabato yatangiranye na Adamu ibyo twabibonye ahari wenda rwe mwari mugitangiye urakoze Maurice no kwivuguruza iryo jambo rya ryananiye ikibazo turaza kugisubiza safari Ezekiel turaza kubona iko isabato Imana yihaye abantu bose muri Aziya barayubahiriza muri n'abortodoxe bamwe na bamwe barayubahiriza ni byiza ko icyo kibazo turaza kugisubiza ni somo rya bibiliya byo muri Yesaya turi bugikoresha dusubiza brev murabona ko aba bantu iyo basenga ku munsi w'icyumweru ntabwo bayobotse Imana ahubwo bayobotse ibyo Constantine yagenje gute ibyo Constantine yashyizeho nyuma y'uko Constantine ashyizeho ibi ngibi mu nama yabereye i Nice ndumva ari umwaka wa 335 murumva Constantine yashyizeho ibi umwaka wa 321 none muri 325 hari konsili yabereye i Nice konsili ya mbere ni no rwego rukomeye cyane muri kiliziya gatolika yatarimo akaba 325 nibwo mutagatifu witwa Silvestre yemeje ibyavugiye muri iyo nama we ntabwo yagiyemo ariko yari yatumye abagabo babiri bari bayigiyemo baramubwira ibyavugiye muri iyo nama arangije arabyemeza ibyavugiye muri iyo nama abagabo babiri yari yatumye harimo Vitus na Vincentius nibo yari yatumye noneho ibyavugiye muri iyo nama we arabyemeza mu byavugiye muri iyo nama hari havugiyemo iki havugiyemo kwemeza itegeko ry'icyumweru ari nabyo byanditse hano mu gitabo cyitwa uruhererekane rw'abapapa n'umupapa witwa Silvestre wa mbere baravuze ngo yavukiye i Roma atorwa tariki 31 z'ukwezi kwa mbere muri 1314 apfa muri 1325 ni wa mbere wambaye ikamba ry'upapa ni nawe wakoranyije ikonsili ya mbere y'i Nice murumva iyo bavuga ngo papa wa mbere yari Petero harimo kwivuguruza ntabwo ari ibyo kubera ko papa wa mbere yari uyu nguyu ni wa mbere wambaye ikamba donc i Nice muri iyo konsili y'i Nice yandi yashyizeho iyi ndangakwemera dukoresha mu misa credo kugira ngo izuka rya nyagasani aba ariryo rihimbazwa yashyizweho icyumweru ubwo icyumweru cyashyizweho na Constantin cyaje kwemezwa na papa Silvestre wa mbere noneho n'abandi bantu bose bagenza gute n'abandi bantu bose barabikurikira murakurikiye turi hamwe aho turimo turagana ni heza hari impamvu ki nifuza ko tugera Ibyo bintu byo muri 321 uyu munsi ntago bikiri mu rwego rw'abagatolika gusa ahubwo n'amadini ya giprotestant menshi yaje kubikurikira ntago bikiri no mu nzego z'iyobokamana gusa ahubwo ikibabaje bimaze guhagurukirwa n'abayobozi bo mu nzego za leta ku buryo bashaka kubishyiraho nk'itegeko ari nabyo Docheveri yatubwiye ngo isi uyu munsi irimo iragendera kuri gahunda yashyizweho nande twasomye kuri Decivere yashyizweho na Constant niba nabisomye wenda abantu benshi bari batarahagera kanongere mbisubizeho gatoya kugira ngo twumve neza aho turimo turagana noneho turebe ku kino n'abayobozi ba politiki kuko Constantino ntabwo yari umuyobozi w'idini tubonye ko umuyobozi w'idini muri icyo gihe ariho yitwaga Silvestre yavutse muri 314 apfa muri 335 itegeko rishyirwa muri 321 murumva ko n'ubundi Silvestre yari ariho Silvestre wa mbere ibyo ngibyo cyo no kubisoma hariya no kuri Wikipedia hano barabivuga donc bavuga uyu mu Silvestre bavuga ko yavutse tariki 31 z'ukwezi kwa mbere
agafata tariki 31 z'ukwezi kwa 12/2/2035. Bref, naho Constante yashyizeho itegeko ryari yashyizeho mwaka 321. None iyi si yacu uyu munsi irimo irayoboka iki? Docuvel yatubwiye ngo Constante uyu muri kuno kwezi kwa gatatu tariki 7 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka 2021 turi kwiziza imyaka 2007 ishize aho isi yacu yose ngibi hanabisurinye isi yacu yose irimo irayoboka. Illustrate just how much Constantine's era still shapes our world. Isi yacu munsi miragendera ku bintu Constantine yagenje gute yashyizeho. Ibyo Constantine yashyizeho twabibonye neza. Ntabwo ari Imana yabishyizeho, ntabwo ari Petero yabishyizeho, ntabwo ari Paul yabishyizeho, ntabwo ari Yohana yabishyizeho, ni Constantine yabishyizeho arangije hashize igihe gito byemezwa n'umpapa warushyizweho abihereza umugisha niba ariko nabyita. Ntabwo bikiri mu rwego rwa Kiliziya Gatolika gusa, amadini ya Protestant yaje gukurikira, ntabwo bikiri mu nzego z'amadini ya Protestant gusa, ahubwo mu nyemerere mbereke gatoya ukuntu noneho hari itandukaniro rikomeye, hari abayobozi ba za leta noneho barimo batangira kurwanirira iki cyumweru kitegeke gishyirwaho n'Imana ahubwo cyashyizweho n'abantu. Reka nze turebe gato ibihugu bimaze ibihugu uko niwe birwanirira itegeko ry'icyumweru biratangaje. Kuva mu 2021 hano ni cy'amakuru cyitwa Crisis Magazine baravuze ngo barimo barasaba ngo bring back the blue laws, mugarure amategeko y'icyumweru. Amategeko y'icyumweru niyo yitwa blue laws. Ibingibi nigeze mbibigishaho muri Amerika. Bashyize amategeko y'icyumweru muri 1888. Bashyize amategeko bita blue laws, bavuga yuko abantu bose bagomba gufunga byose ku cyumweru. Icyo gihe habaye n'akarengane muri leta zimwe na zimwe zo muri Amerika. Amateka arabivuga ariko ntabwo abo twiganye matema 24 nduva narabiberetse twarabibonye. Premier ministre muri Barbados. Prime Minister of Barbados, iri ni itangazo yasohoye tariki 2 z'ukwezi kwa kabiri 2021 muri kibazo cya coronavirus, mu murabibona. Ni umuyobozi mukuru ni Premier Minister wa Barbados. Ngibi Premier Minister wa Barbados. Iyi ni website yizewe kuko ni website ya guverinoma. Murabona ku bantu bize IT babyita domain. Murabona kuri domain ni .gov.bb. Donc ni domain ya leta. Ni domain ya leta. Niho bihostinze. Aravuga ngo aravuga yuko ari gusaba abantu bose nago afite umwanya wo gusoma iyi ntuza. Prime Minister Mia Amor Motley ari gusaba abantu bose yuko ku munsi w'icyumweru bagomba kuzajya bagenza gute, bagomba kuzajya baruhuka bagafata umunsi wo gusenga. News Day ni ikinyamakuru nacyo kizewe, ni ikinyamakuru kizwi. Tariki 27 z'ukwezi kwa kabiri 2021 nabo baravuga bati let's keep Sunday sacred, mureke umunsi w'icyumweru aba ari wo tweza. Nyamara Imana yavuze ngo Imana niwe munsi yagize sacred, niwe munsi yagize holy. It's Sabbath, ni Sabato ntabwo ari Sunday. Ariko muri ukuntu isi iyo birivuga ngo amahanga yose yanyweye inzoga cyangwa se yarasinze, ntabwo ari ugutukana, ahubwo Bibiliya ishaka kwerekana yuko abantu bose bayobotse ikinyoma, abantu bose bagiye kuri gahunda n'uburyo gusenga izuba nk'uko byashyizweho. Ibihugu byo mu bw'Uburayi, iyi ni website ya Kiliziya Gatolika, nayo ni domaine yabo, ni vaticannews.va. Ngibi hano domaine yabo baranditse ngo EU bishops, abashumba bo mu buri Union Europeenne, bo mu bihugu bigize ubumwe bw'Uburayi, barahamagara ibihugu byabo byose kugira ngo birwanire protect work free Sunday. Bagomba gukoreshoka byose kugira ngo abantu be kujya bakora ku munsi baryari, ku munsi w'icyumweru. Nyamara work free day Imana igaragaza ko yari Saturday, yari isabato, yari samedi. N'Imana yavuze ngo ntukagire umurimo ugenza gute, ukora wowe ubwawe, umugaragu wawe, umuja wawe, n'umushyitsi wawe, n'indogobe yawe. Ariko urabona ko umunsi wo kudakora ubu wahindutse Sunday. Muri Philippine Espinoza, muri ukuntu bikurikiranye, tariki 23 z'ukwezi kwa kabiri 2021 aravuga gute? Espinoza reimpose the blue Sunday law. Muri ukuntu amatariki akurikiranye, Premier Ministre wa Barbados mu kwezi kwa kabiri arahamagara abantu yuko bagomba kuruhuka ryari ku munsi w'icyumweru. Hano News Day baravuga yuko bakeneye yuko icyumweru kigenza gute cyezwa. Abashumba bo mu bihugu by'Uburayi
barahamagarira isi mu bihugu byabo yuko abantu bagomba kureka ku munsi w'icyumweru muri Philippines mwumve impera z'isi zose ziratangatanzwe yuko abantu bagomba kuvuga ngo baruhuke munsi w'icyumweru yashyizweho nande na Constantine ukemezwa cyo kugabwa umugisha nande na Sylvestre wa mbere no muri Philippines baravuga bati muruhuke ku munsi w'icyumweru ibi bintu byerekana mu ntambara ikomeye baranditse ngo ntabwo bishobora kwikora gutyo ngo kandi byose bibere mu gihe kimwe mu matariki amwe mu kwezi kumwe ibingibi ni cyerekana imbaraga z'abajezuite bahindutse abajyanama b'abayobozi nk'uko mu gitabo cy'intambara ikomeye handitse yuko bagiye bazamuka mu ntera bagahinduka abajyanama b'abami cyangwa se b'abami b'abami aribo amperere cyangwa se abaperezida muri kino gihe niko twavuga kugira ngo inama bagiriye kuko baba bafite uburyo bumvikana inama bazagira umuperezida muri Philippines izumvikana muri Barbados izumvikana muri Trinidad na Tobago izumvikana ahantu hose reba no muri Turkiya ni igihugu kitari cy'abakristo baravuga ngo dispute flesh tariki 28 z'ukwezi kwa kabiri 2021 dispute flares up as Turkish trans-trade people want malls closed on Sundays abacuruzi bo muri Turkiya barashaka yuko amaduka manini malls azajya afungwa ku munsi wa ryari ku munsi w'icyumweru none bwoko bw'Imana murabona ahantu tugeze ibintu byashyizweho na Constantine uyu munsi nibyo birimo biremezwa uyu munsi nibyo rugenderwaho ntabwo bikiri mu nzego z'imiyobore z'iyobokamana gusa ahubwo n'abayobozi ba za leta nk'uko muri kubibona bose bari gusaba yuko itegeko icyumweru kigenza gutegishyirwa abantu mwize neza iby'ubuhanuzi murabizi nabishidikanya yuko twabwiwe yuko icyumweru umunsi kizagirwa gahato kuva ku munsi w'icyumweru nibwo hazaba haje igihe cy'akaga kitigeze kigenza gute kitigeze kibaho nibwo hazaba haje igihe cy'umubare utarigeze uho nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga mu gitabo cy'ibihamya by'itorero reka ayo magambo tuyasome ne kuyavuga mu mutwe gitabo cy'ibihamya by'itorero umuzingo wa 7 bavuze ngo iki ibihamya by'itorero umuzingo wa 7 mbega umuntu utakwemera yuko icyumweru ari ikinyoma abisomye kuri Wikipedia ntabyemera bisomye mu ntambara ikomeye ntabyemera abisomye mu binyamakuru bya kiza gatolika ubwayo ntabyemere abisomye mu binyamakuru bidashingiye ku idini nka kuri twasomye muri Dotuveri ntabisomye ngo abone yuko ari igihimbano cyashyizweho bityo azibukire ajye muri Bibiliya avuga ati ko Bibiliya ngiye nsomye mbona ivuga ibi cyane ko twasomye na Bibiliya ibintu byose byemeze ku isabato y'ukuri ari samedi uyu muntu aba afite umwuka w'Imana ubiyoboye cyangwa abashaka n'ubundi gukomeza kuyoborwa indi mbaraga ntabwo vuze yuko abantu basenga ku cyumweru baciyeho iteka hari icyigisho nzigisha cyerekana hari abantu benshi cyane basengera amadini asenga ku munsi w'icyumweru bashaka Imana by'ukuri ariko batazi umucyo kuri ibi ngibi hari abantu bajya banyandikira mesaje hano kuri telefone yawe ndabafite benshi kuko dutangire bino byigisho by'ubuhanuzi bya Mercredi benshi hari abasengera kwa Gitwaza hari abaretse ibyo gusenga benshi siruta mu Rwanda baranyandikira bambwiye ngo turagushimira yuko tumaze kumenya umucyo hari umwe mu bantu wanansabye ko azatanga ubuhamya rimwe nzamukonnectinga tuganire aba sharing ubuhamya bw'icyo ibyigisho by'ubuhanuzi byamwitse ko yaramaze igihe kirekire cyane yibaza ati ariko inzira ndimo ni iy'ukuri abisenga Imana iza kumufasha aza kubona umucyo yaranambwiraga ngo akeneye kubatizwa rero murabona yuko hari abantu benshi cyane bashaka Imana hari abantu benshi cyane bari muri aya madini asenga ku cyumweru bajijishijwe n'abayobozi b'amadini babo badashaka ko bamenya uyu mucyo badashaka ko bamenya ko ari mu kinyoma badashaka ko bamenya ko bakurikiye kiliziya gatolika yiyunze na kuko kiliziya gatolika ni state ikaba na church ni itorero ikaba na leta murabizi ko Vatican ni itorero amemita ikaba na leta mu yambye itorero banditse amagambo meza banditse ngo igikorwa giheruka ibindi byose muri iyi ntambara iheruka ni igikorwa cyo gufata amategeko y'abantu agasimbura amategeko y'Imana kwerereza icyumweru mu kimbo cy'isabato ya Bibiliya kandi icyo gikorwa kigashyigikirwa n'abayobozi ba leta zo mu isi none twaba turi mu gikorwa giheruka ibindi byose muri no ntambara iheruka njye nizere mwuka w'ubuhanuzi ko wahumetswe nk'uko na Bibiliya yahumetswe none kubyizera nkanjye akaba nta gushidikanya kuko ibintu byose Ellen White yagiyandika byagiye bisohora twagiye tubyigana n'ubu tuzakomeza kubyigana igikorwa giheruka niba tubyizera nkuko nibyo yagiye avuga twagiye tubona byagiye bisohora igikorwa giheruka niba ari ukubona amategeko y'Imana ari gusimbuzwa amategeko ya za leta turabibonye ibintu byashyizwe muri 2021 bimaze imyaka 2007 uyu munsi byatangiye kuba popular
uyu munsi abayobozi ba za leta barabishyigikiye cyangwa bishyigikiye bake tumaze gusoma ariko si bake gusa ni hafi ya bose niba atari na bose none murabona turi mu gikorwa giheruka ibindi bikorwa byose mu ntambara iheruka amagambo yanditse mu ihame ry'itorero murayabona kuri volume ya 7 page 71 isabato ni umunsi niyo kimenyetso cy'imana isabato gusenga ku munsi w'isabato cyangwa kuruhuka ku munsi w'isabato nabonye hari uwakunze kubibaza Xavier wagize neza gukurikira niba ukurikiye wahere twatangiranye ni byiza kuruhuka ku munsi w'isabato no gusenga ku munsi w'isabato uretse ikibonezamvugo icyo turi kuvuga ntegeza ko kirimo kirumvikana bibiliya tujye kubibona hano igaragaza ko isabato ari ikimenyetso cy'imana ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa mu minsi itandatu ku munsi wa karindwi tukabonye umunsi wa karindwi tukifashisha Wikipedia ni samedi ku munsi wa karindwi imana irangiza imirimo yakoze iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yakoze yose donc niba work free isi ishaka ko iba Sunday imana irashaka ko work free iba ryari Saturday iyo ntambara iheruka izaba kuko hari abantu bazavuga bati no niyo mushaka work free niyo mushaka ko turuhuka imirimo twege turayiruhuka samedi isi ivuge ngo oya twe turashaka mu iruhuke Sunday twabibonye mu bihugu bitandukanye muri Espagne iyo nkuru ntibagiye kuyishyiramo hano muri Espagne ho ejo bundi baselebrate nzavuga ngo tumaze imyaka ijana igihugu cyacu cyarashyizeho amategeko yo kuruhuka ku munsi w'icyumweru imana iha umugisha umunsi wa karindwi samedi iraweza samedi kuko ari imana yarukemo imirimo yakoze yose aho ni mu itangiriro isabato yatangiranye no kuremwa kw'isi ni ukuvuga ngo uyu munsi isi ikaba imaze imyaka 1600 isabato ubwo bivuze ngo imaze imyaka irenga 1600 nk'iyo isi imaze mu gicumuro cyo kimaze imyaka 2700 kane institution yashyizweho n'abantu isaha 66 havuga ngo iki haratwereka amaherezo y'isabato haranditse ngo nk'uko ijuru cyane isi nshya nzarema bizahoraho imbere yanjye ni ko urubyaro rwawe n'izina ryawe bizahoraho ni ko Uwiteka avuga igihe kizaza uhereye mu mboneko z'ukwezi ukageza mu mboneko z'ukundi no guhera ku isabato ukageza ku yindi abantu bose bazajya baza gusenga imbere yanjye ni ko Uwiteka avuga nuko bazasohoka bajya kureba intumbi z'abacumuye kuko inyo zabo zitapfa kandi n'umuriro ntuzime bazatera abantu bose gushishwa murabona yuko isabato no mu isi nshya izakomeza kugenza gute izakomeza kubaho ibi twarabyiganye abantu twiganye indishyo bivuga abakuru 24 twaribyiganye twibaza tuti ese mu ijuru ibihe birabarwa twabonye yuko Kristo ni izuba ryo gukiranuka ariko mu ijuru ibihe bizagenza gute ibihe bizabarwa iminsi izakomeza kubaho nubwo izuba ataba riva umucyo waryo kuko Kristo azaba arisha umucyo murabyibuka twarabyiganye abadashaka kubimenya muzagende mu byiciro bya Mateyo 24 kuri no channel biriho muze kuya kuri playlist yitwa Matayo 24 murabona ko isabato yatangiranye n'icyumweru cyo kurema Imana imara gusubiza ibintu no mu buryo isabato izakomeza kuboneka abantu bazakomeza ku munsi w'isabato kuza imbere y'Uwiteka murabona igihe kizaza uhereye mu mboneko z'ukwezi ukageza ku mboneko z'ukwezi no guhera ku isabato ukageza ku yindi abantu bose bazajya baza gusenga imbere yanjye njyewe ikibazo cya Xavier kirasubijwe abantu bazajya baza gusenga ku munsi w'isabato imbere y'Uwiteka kandi isabato twayibonye yuko wari samedi kiliziya gatulika na Constantino babishyizeho yuko ugomba gusengwa dimanche ukimurwa kiliziya gatulika imaze kubihamya irangije ibyita ikimenyetso cy'ubutware bwayo ni ukuvuga ngo ikimenyetso cy'uko kiliziya gatulika ijuru ya bibiliya ni icyumweru ese Yesu yasengaga ku munsi w'isabato kuko tumenye ko ni ukuza imbere y'Uwiteka Yesu ku munsi w'isabato nibwo yazaga imbere y'Uwiteka gusenga iminsi yose turasenga ariko ni ukuvuga kuza guterana abantu bakaruhuka nk'ikimenyetso cy'uko bayobotse ikimana yavuze muri Luka igice cya kane 16 haranditse ngo agi Nazareti yarerewe ku munsi w'isabato yinjira mu sinagogi nk'uko yamenyereye arahagara ngo asome Yesu yari yaramenyereye gusenga ku munsi w'isabato ntabwo Yesu yigeze ajya guterana ku munsi w'icyumwe na rimwe none se isabato yaba ari y'abadivantiste kubera ko kiragiye bavuze ngo ni y'abayuda ariko si y'abayuda kubera ko Imana irema nanabyibagiwe reka mbivugire hano Imana irema mu itangiriro cy'icya kabiri Imana icyo isabato abayuda bari batarabaho nubwo isabato bayiyitiye abaheburayo ni ubwoko bwaje kuzabaho nyuma ya Aburahamu kubera ko mbere ya Aburahamu Imana irema isabato n'ubundi yari yarashyizweho kandi nyuma no ku bandi bantu bose bashaka kuzeza umunsi w'isabato Imana yarerewe bahaye isabato yuko ari umunsi bagomba kuruhukaho Yesaya 56:1 kugeza kwa karindwi Yesaya 56:1 kugeza kwa karindwi aranditse ngo Uwiteka aravuga ati mwitondere by'ukuri mukore ibyo gukiranuka
waba ushaka kugendera mu nzira y'ukuri waba wumva wifuza kugendera mu nzira yo gukiranuka ukavuga uti ngiyewe inzira yo gukiranuka icyo binsaba cyose nzi ko gukiranuka kwanjye ari Kristo ariko Kristo ni unyobora nkuko Pawulo yavuze mucuza byose na Kristo imbaraga abayoborwa n'umwuka ni abana b'Imana umwuka azatuyobora mu kuri kose niko ijambo ry'Imana rivuga niyoborwa n'umwuka ukaba ushaka kugendera mu nzira y'ukuri niyo gukiranuka mukore byo gukiranuka ko gakiza kanjye kari yawe no gukiranuka kwanjye kugiye guhishura hahirwa umuntu ukora ibyo n'umwana w'umuntu ubikomeza akiza abato ntayice murabona yuko mu nzira yo gukiranuka no kwezi isabato birimo akarinda uko kwego kudakora icyaha cyose kandi umunyamahanga hari uwabivuze avuga ati muri Arabia nanjye nagiye muri Dubai narabibonye ku isabato rwose barafunga vendredi nimugoroba barafunga kubera ko murabizi yuko abarabu hari ukuntu bafitanye isano na Aburahamu ni histoire ndende ntashaka kujyamo nababwiye ko abarabu no muri Israeli bose weekend yabo ni vendredi na samedi uretse ko ejo nabonye Netanyahu ahindura itegeko avuga yuko nabo muri se bajya kuzajya bagira dimanche samedi na dimanche kuko isi yose igomba kuyoboka inyamaswa ikayitangarira niko ijambo ry'Imana rivuga kandi umunyamahanga ubwo nabo barabu natwe abanyarwanda ko turi abanyamahanga bibiliya icyo gihe twitaga abanyamahanga kandi umunyamahanga uhabwa ku Uwiteka ye kuvuga tuwiteka ntazabura kuntandukanya n'ubwoko bwe hagiye tuvuga tuti ibyo ni ibyabo ngabo ibyo ni ibyabo ngabo ngewe Uwiteka abasha kuntandukanya n'ubwoko bwe yangana cyo itara n'ubwoko bwe kandi n'inkone ye kuvuga iti dore ndi igiti cyumye n'umunyamahanga ye kuvuga ati ibyo ni ibyabo ngabo ngewe ntabwo bindeba kuko Uwiteka avuga ati iby'inkone zeza amasabato yanjye zigahitamo ibyo nishimira zigakomeza isezerano ryanjye nzazishyira urwibutso mu nzu yanjye no mu rurembo rwanjye zihe n'izina ruta kugira abahungu n'abakobwa nzaziha izina rihoraho ritazakurwaho iteka ryose amen muruve ko n'umunyamahanga uvuga ngo ndifuza kugendera mu nzira y'Uwiteka arasabwa nawe kwezi isabato y'Uwiteka akayikurikiza nubwo waba uri umunyamahanga we kuvuga ngo ibyo birareba abo ngabo njyewe ntabwo bindeba njye ndi igiti cyumye cyangwa Uwiteka azantandukanya n'ubwoko bwe ahubwo biriya itubwiye neza ngo uwo munyamahanga nawe kweza isabato y'Uwiteka ntabwo isabato yahawe aba iki gihe Imana yari ifite ubwoko bwayo bwitwa Abisirayeli cyangwa se Abayuda cyangwa Abaheburayi ariko murabona ko n'iki gihe Imana tujuriye yasabaga Abayuda abanyamahanga bifuza nabo kuyoboka Imana yuko nabo bagombaga kweza umunsi w'iki nabo bagombaga kweza umunsi w'isabato dusoza isabato ni ikimenyetso cy'Uwiteka muri kino gihe ubwo amadini yayobotse inyigisho ya Kiliziya Gatolika ndetse n'inyigisho ya Konstantino nk'uko tubibonye akayoboka ikimenyetso cya Kiliziya Gatolika icyo kimenyetso kitwa ikimenyetso cy'inyamaswa Imana yifashe imiyaga nk'uko byahishuwe havuga kugira ngo ishyire ikimenyetso ku bwoko bwayo isomo dusoreje ryo muri Yesaya ritubwiye yuko n'abanyamahanga nabo basha kuba umunyamahanga ubasha kuba wifuza kuyoboka inzira y'Imana Imana iragusaba ngo nawe wezi umunsi w'isabato ubisengere wongere ucukumbure mu ijambo ry'Imana wongere usenge utayobowe n'amarangamutima wongere utekereze uvuga uti ko mbyisomeye mu binyamakuru ko mbyisomeye mu gitabo cy'uruhekane rwa papa ko mbyisomeye batandukanye Mana ese nkomeze umutima wanjye winangire hejuru ibyo maze kubona ko mbonye igihe isabato yatangiriye ko kiruta cyane igihe cy'umuriro cyatangiye ko mbonye origine y'icyumweru nkomeze nezite nkomeze nshidikanye cyangwa nyoboka icyo washyizeho Imana igufashe ugufata icyo cyemezo cyiza nawe kandi umudivantiste wari warasubiye inyuma ukavuga uti hari ibintu by'isabato wabifataga nk'ibintu bidafite agaciro Imana igufashe kujya wongere ubitekerezeho wongere uha agaciro isabato ifite mu gihe cyayo wongere isabato nk'uko bikwiriye Imana igufashe ubwo ubitekerezaho waba uri umudivantiste cyangwa waba uri utari umudivantiste waba uri wasenga ku munsi w'icyumweru Imana igufashe kugira ngo mu gihe usobanukiwe ijambo ry'Imana rivuga ngo ntacyo tubasha gukora kugira ngo turwanye ukuri kitse kurwanira mu Bakorinto niko handitse Imana igufashe kugira ngo we kurwanya ukuri abo kurwanirire mu izina rya Yesu reka dusenge Imana Mana yacu turagushimiye cyane izina ryawe ragucyubahira tugushimiye yuko utuyoboye tugushimiye yuko utumurikiye umucyo wawe tugushimiye ko magambo make ukwereka intangiriro y'icyumweru n'imyaka icyumweru kimaze tugiranyije n'isabato n'igihe yatangiriye n'igihe tubonye ko itazanarangira no mu gihe yashyirwagaho na Constantine twabonye twasomye yuko hari itsinda ry'abantu bake bakomeje kuyikomeza nubwo umwami w'abamyara yashyigikiye
no muri kino gihe ubwo isi yose ihagurukiye kurwanya amategeko yawe ubwo tuhagaze mu gikorwa giheruka nkuko twabisomye mu byitorero tugushimiye ko hari itsinda rito cyane ry'abantu bundi bagikomeje kweza umunsi w'isabato bagikomeje kuruka isabato nkuko wabivuze bagikomeje guhagarara ku cyo ijambo ryawe ryavuze kuruta ku cyo abantu bavuga n'icyo isi ivuga natwe turakunze kugira ngo dukore muri uwo mugabane nsaba uyu muntu wese wakurikiye kino cyigisho afite umutima wo kugushaka akaba yifuza gusobanukirwa ndakwinginze kugira ngo Mana nyagorora ku ngoma Mwuka wera agendera umutima umwe gufata icyemezo kijyanye n'ukuri asobanukiwe kijyanye n'ukuri ahishuriwe tuzi neza ko mu gihe giheruka ufashe imiyaga kugira ngo ushyire ikimenyetso ku bwoko bwawe hari abantu benshi cyabanye bagushaka batigeze bagira amahirwe yo kumenya umucyo ariko muri kino gihe uri mu mucyo wawe nuragiye ducengera mu mazu y'abantu batandukanye washyizeho uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo ubutumwa bwawe busange abantu aho bari ndakwinjize kugira ngo uwo muntu ugiye gufata icyemezo mwuka wera amubashishe tugushimiye ko bise gusenga kwacu kandi ntugishidikanya n'ukinangiye umugenera andi mahirwe Mana we gutuma aba uzarimbuka akazacirwaho iteka kuba umucyo amenye akabirengagiza aho umuhe andi mahirwe kugira ngo azasobanukirwe byimbitse azongere kubona umucyo uruse kuri uyu ariko n'ubundi umuganisha mu kuri kuko ukuri kwa ari kwiteka ryose ishimwe n'icyubahiro rikomeze bibyawe n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen amen Imana ibahe umugisha ndabashimiye cyane kandi mbifurije umugoroba mwiza isabarinde ubwo tuzongera dimanche twiga ku gutsindishirizwa no kwizera n'ubundi Imana niduha uburyo isabarinde mugire ibihe byiza